mwiza vuzwa mwijuru abayurya musi mwiza uhebuje abakijijwe bo mwisi bose baza mwitaba abakoranirije mwijuru rye Manda z'Uwiteka zizavuzwa mu ijuru Abayurya musi mwiza uhebuje Abakijijwe bo mu isi bose baza mwitaba Abakoranirije mu ijuru rye Ubwo azahamaga Amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo nziko ndumvi izina ryanjye nkitaba ubwo azahamagara amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo niko ndumvi izina ryanjye nkitaba uwo munsi azazurwa bapfiriye muri we Bave mu bituro nk'umucunguzi Bazahurira mu ijuru n'abazaba bariho Nzaba mpari nanjye sinzaburayo Uwo munsi azazurwa bapfiriye muri we Bave mu bituro nk'umucunguzi Baza kurira mu ijuru n'abazaba bariho Nzaba mpari nanjye sinzaburayo Ubwo azahamagara amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo Ugaza zahamagara amazina yabe bose mu gitabo cy'ubugingo ziko ndumvi izina ryanjye nkitaba Yesu data buja nzamukorera ntacogora wize ubuntu n'urukunda mfitiye maze imirimo yo mu isi ajyampa ninyirangiza azampamagara ngeze mu ijuru Yesu data buja nzamukorera nacogora wize ubuntu n'urukunda mfitiye maze imirimo yo mu isi ajyampa ninyirangiza azampamagara ngeze mu ijuru ubwo azahamagara amazina yabe bose mu gitabo
gaza zahamba garan amazina ya bebose mujita Konzumbi